dukomeje gushima Imana iyo yemeye uko isaha tuba turi hamwe izina ryayo rihimbazwe. Tugiye kuganira amagambo y'Uwiteka, buri muntu wese abi ruhande rw'Imana kugira ijuru ribashe kumugenderera muri aya magambo tugiye kwiga. Tugiye kubanza n'isengesho nk'ubisanzwe, nyuma y'isengesho twige icyigisho. Mureke twese duce bugufi imbere y'Imana maze dusenge Imana. Turagushimye Yesu, tugushimiye uburyo twitaho, wewe ushaka kuduha ubugingo, ushaka kutuzura maze amaherezo tukazabona ubwami buhoraho, izina ryawe rihimbazwe. Abaro tugendera, abaro ubasha kutwigisha, nibyo dusabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira amagambo avuga ngo urupfu rubabaje rwa Shimeyi. Nicyo cyigisho tugiye kwiga. Urupfu rubabaje rw'umugabo witwa Shimeyi. Uyu mugabo witwa Shimeyi na mateka aboneka mu gitabo cya Samweli, igitabo cya kabiri cya Samweli, igice cya 16 uhereye ku murongo wa 5. Uyu Shimeyi batubwira uburyo yatutse Dawidi. Dawidi icyo gihe yarari guhunga umwana we witwa Abusalomu, ariko umuhunga kuko umwana yashakaga kumukura ku ngoma. Dawidi aramuhunga ava i Yerusalemu aragenda, ariko ava i Yerusalemu ahungwa uwo mwana, Dawidi yari yifitiye amahoro muri we. Nubwo hari ibibazo bikomeye cyane, ariko Dawidi nta kintu na kimwe cyamuhungabanyije mu mutima. Yarari guhunga mu bigaragara ariko umutima w'utuje. Uyu mutima wa Dawidi buri muntu wese akeneye kusaba kugira ugire uwe. Uwo mutima wa Dawidi wari uwuhe? Yari afite yewe n'umwana uri gushaka kumwica ariko we atuje. Ibyo tubibona mu gitabo cya Zaburi. Mu gitabo cya Zaburi igice ni cya 3, amagambo meza cyane buri muntu wese akeneye gutekereza ngo ayagire aye. Mu gitabo cya Zaburi igice ni cya 3 uhereye ku murongo wa mbere, reka some twumve uko handitse. Haranditse hati: Zaburi ya Dawidi yahimbye ubwo yahungaga Abusalomu umwana we, ngo Uwiteka rega abanzi banjye baragwiriye, aba ngomeye ni benshi baravuga bati nta gakiza afite ku Mana. Dawidi ibi byari ibibazo yari afite, abantu benshi hari amagambo menshi. Haranditse hati: ariko wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye, ni wowe ushyira hejuru umutwe wanjye. Ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, nawe akansubiza ari ku musozi we wera. Nararyamaga ngasinzira, ngakanguka kuko Uwiteka ari we ujya undamira. Igihe bari bagiye kumwica ahunze umwana we hano banditse ngo yararyamaga agasinzira. Mbega umutima Dawidi yari afite utandukanye n'uwabandi. Igihe umuntu yahuye n'ibibazo ubona yacitse intege, ariko Dawidi we yaranditse aravuga ati igihe ibyo bibazo byose byari bihari, ngo njyewe nararyamaga ngasinzira. Futi weho unkurikiye, reka nkubwire yuko ukeneye uyu mutima. Igihe ibibazo byaje wowe ugasigara ushikamye ku Mana, ngo we yararyamaga agasinzira. Ibi biri kunyibutsa amateka y'umugabo witwa Petero. Igihe bari bagiye kumwica yarasinziriye. Byaje kurangira hari abasirikare 16 bamugose, bamuhambiriye ukuboko n'ukuguru, ariko nubwo ibyo byose byari bimeze bityo ngo we yarasinziriye. Byaje kurangira bigeze nijoro byose bimuvaho, iyo minyururu ava muri gereza. Ariko icyo twari turiho n'aya mahoro Dawidi yari yifitiye igihe abanzi be baje, ngo baravugaga bati nta gakiza, ariko undi we yari atuje mu Mana. Uyu mutima wa Dawidi niwo mutima buri muntu wese akeneye gusabira kugira ngo nawe abashe kuwugira uwe. Hari ibintu byinshi bihangayikishije abantu b'Imana, yaba iby'ubu buzima ntibiboroheye, yaba n'iby'umwuka ntibiboroheye, yaba buri kimwe cyose uri kubona hari ibibazo. Ariko Dawidi we yaravuze ati hirya y'ibyo bibazo byinshi ngo yarasinziraga. Nshuti yanjye, aho ntabwo waba uri gucika intege mu bibazo byoroshye. Egera Uwiteka, Imana iguhiza imbaraga. Reka dukomeze twumve icyo Dawidi yakomeje avuga.
yaranditse ati ngo sinzatinya abantu inzovu nyinshi banguteye impande zose kugira ngo bantere. Uwiteka haguruka mana yanjye nkiza, kuko wakubise abanzi banjye bose ku gisenda bageni. Waciye amenyo y'abanyabyaha, agakiza kabonerwa mu Uwiteka, umugisha utanga ube ku bantu bawe. Aya ni amagambo buri muntu wese akeneye kugira aye. Icyo rero nicyo kintu twari tubonye uyu muntu w'Imana witwa Dawidi akimara guhunga uwo mwana we, ariko avuye i Yerusalemu ahunze. Hari ikintu cyaje kuba, kandi icyo kintu cyabaye ntabwo cyari cyiza. Haje kuboneka umugabo witwa Shimeyi. Ubu rero niwe tugiye kwiga urupfu rubabaje rw'uyu muntu witwa Shimeyi. Uyu Shimeyi reka tumusome mu gitabo cya 2 cya Samweli igice cya 16 umurongo wa 5. Ngo umwami ageze i Bahurimu abona haturutseyo umugabo wo mu muryango wa Sawuli witwaga Shimeyi mwene Gera, arasohoka aza amutuka, atera Dawidi amabuye n'abagaragu b'umwami Dawidi bose, kandi abantu bose n'abanyambaraga bose bari bamukikije uburyo n'ibumoso. Shimeyi aramutuka ati genda genda wamwicanyi we, wakigorye we, Uwiteka yakugaruye amaraso y'inzu ya Sawuli yose wizunguriye ugatwara. None Uwiteka yagabiye Abusalomu umuhungu wawe ubwami bwawe, kandi dore nawe uzize igomwa ryawe kuko uri umwicanyi. Yagiye amutuka nkuko twabibonye ngo genda genda wamwicanyi we, ngo wakigorye we. Yagiye ari kumuvuga nabi. Reka twumve ibyabaye. Ngo Abishayi mwene Suriya abaza umwami ati ariko niki gituma tureka iyo mbwa y'intumbi agatuka umwami databuja? Ndakwinginze reka nambuke muce igihanga. Uyu ayumvisha uburyo bari gutuka sebuja Dawidi, aravuga ati ngiye kumuca igihanga. Ariko umwami aravuga ati nturiye he namwe yemwe bene Seruya? Arantuka kuko Uwiteka ariwe wamubwiye ati tuka Dawidi. None ninde wabasha kumubuza? Ati ariko ibyo bitewe n'iki? Maze Dawidi abwira Abishayi n'abagaragu be bose ati murareba uko umuhungu wanjye nibyari yagenze ubugingo bwanjye. Mbese uwo mu Benyamini ntiyarushaho? Kuko nimumureke yitukire, kuko Uwiteka yabimutegetse. Ahari Uwiteka azareba inabi ngirirwa, kandi Uwiteka azanyitura ibyiza kubw'iyo mivumo yamvumye uyu munsi. Nuko Dawidi n'abantu be bakomeza inzira. Shimeyi nawe aca mu ibanga ry'umusozi amwitegeye, agenda amutuka umugenda amutera amabuye n'umukungugu. Hanyuma umwami n'abantu bari kumwe nawe bose bajya muri Eyifumu aruhukirayo. Ibyo twumvishe uyu muntu akimara kumutuka ntabwo byarangiriye aho, ahubwo yakomeje kugenda hirya no hino amutuka. Mbega ibintu bitangaje! Iko gutukwa Dawidi we yakomeje kubyihanganira. Yari afite uburyo bwinshi bwo kumwica, ariko aramureka, aravuga ati mumureke yitukire. Ibi bintu tugomba kwiga nkuko igitabo cyitwa Kugana Yesu banditse. Isomo ryose rikeneye guhuzwa n'inama y'agakiza. Ibi nabyo tubibuze kubibona nk'inama y'agakiza. N'ubundi Dawidi awenda muzana bisoma yaba no muri Luka 19, igihe Yesu yajyaga i Yerusalemu ahetswe n'icyana cy'indogobe, bagiye bavuga ati hahirwa uje mu izina ry'Imana, icyubahiro kibaha asumba hose. Bamusasiraga imyambaro bavuga ati aje kwima ingoma ya Dawidi. Ibi rero ni ibintu bikomeye cyane. Niyo mpamvu nimusoma na wa muntu wabaga i Yerusalemu asabiriza Bibiliya mwisi impumyi, hari ikintu cyaje kuba. Yageze aramubwira ati mwene Dawidi ngo mbabarira. Iteka Yesu yitirirwaga Dawidi, n'abantu bari bazi yuko aje gufata ingoma ya Dawidi. N'ubundi Dawidi akenshi nimusoma Bibiliya cyane yakunzwe kugaragara nkaho ari we mwami wa Isirayeli, kandi buryo umwami wa Isirayeli mu bigaragara arenze Dawidi ni Imana. Niyo mpamvu na Salomo mwene Dawidi niwe wari umunyabwenge. Nimwiga neza mu gitabo cy'Imigani igice cya 8, aho bavuga ngo bwenge ahugura, burya baba berekana yuko Salomo ashushanya Yesu Kristo, kuko Yesu we yari afite ubwenge burenze ubwa Salomo.
ibiro bigahita bigaragara yuko Dawidi yari afite icyubahiro. Dawidi ashushanya Imana kuko n'ubundi Yesu bamwita mwene Dawidi, ubwo kandi mwene Dawidi yari Salomo. Nicyo rero turi kumva nkuko na Aburahamu Yesu yongera kwitwa Aburahamu, kandi mwene Aburahamu yari Isaka. Isaka impamvu bamwita mwene Aburahamu nuko Isaka nawe ubwo yari yemeye kuba igitambo. Yesu rero bongera kumwita mwene Dawidi bitewe n'ubwenge bwinshi yari afite Salomo. Ni nako na Kirisitu nawe ari we soko y'ubwenge. Aho rero icyo twari turiho turi kureba uburyo ibintu tugomba kubyumva kugira bitugirira akamaro. Tubyumvishije nk'inkuru nta kintu byadukura mu cyaha ngo bitugeze mu gukiranuka. Nicyo rero twari tumaze kumva amagambo atangaje buri muntu wese akeneye kugira ye. Icya mbere tubonye mu iri somo ni uburyo uyu muntu witwa Shimeyi ari kuva hamwe ajya ahandi, ari gutuka umwami, agenda amubwitira ngo ni igicucu. Ibi rero twebwe tubireke kubifata nk'umwami Dawidi, ahubwo ni nako n'abantu benshi batuka Imana. Umuntu yakwibaza ati umuntu atuka Imana ate? Uburyo twebwe dutuka Imana bitandukanye n'ibi bigaragara, ahubwo dutuka Imana mu magambo yacu, twihakana Imana mu myambaro yacu, twihakana Imana mu byo kurya. Niyo mpamvu Pawulo yanditse ati namwe murya munywa mukora buri kimwe cyose mujye mugikorera guhimbaza Imana. Mwumve rero uyu Shimeyi we yagiye ari gutuka Dawidi. Twebwe nta Dawidi uhari, ahubwo dutuka Imana mw'ubwo buryo bwinshi. Icyo rero nicyo kintu ndi kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Ariko ikintu twabonye ntabwo Dawidi yigeze amwica, nubwo akenshi tuyikosereza kenshi tugakora amafuti menshi, ntabwo Imana ibasha kutuvuma, ahubwo yiratwihanganira. Niyo mpamvu amagambo ari mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice wenda reka tuyasome. Amagambo ari mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 17. Ibyakozwe n'Intumwa igice ni cya 17 umurongo wa 30. Turongera dusome nandi aho banditse amagambo meza ati nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana. Imana impamvu itaturimbura ibitegereje kugira ngo twihane. Ayo magambo ari mu rwandiko Petero yanditse, mu rwandiko rwa Petero nawe yakomeje kubivuga. Mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 9 haranditse hati umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nkuko bamwe batekereza yuko iritinze, ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umurimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Mwumve impamvu Dawidi atarimbuye uriya muntu, yaravuze ati umumureke. Ni nako n'Imana nayo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe ugenza ute urimbuka, ahubwo ishaka yuko abantu bose bakwihana. None nshuti yanjye, iki kintu cyitwa kwihana mu mibereho yawe nawe waba ugikeneye? Kwihana ni iki mu mibereho y'umuntu? Ni igihe mu byumve nkuko banditse mu kugana Yesu ngo nta wakwihana adafite mwuka wera. Ibyo ni ibintu bitashoboka. Ni nk'ukuntu nta n'uwababarirwa atihannye, oya, ahubwo umwuka wera niwe uzukereka ikibazo cy'umuntu yaba afite. Mwari muzi yuko hari igihe nigeze kubwiriza icyigisho ahantu, igihe nabwirizaga umuntu ageraho arambwira ati yari umudamu, ageraho akuraho imisatsi, kandi akuraho imisatsi. Iyi misatsi abadamu bashyiraho iyi atari naturelle, ni artificielle, ni ibintu bigurira mu masoko bakayishyiraho kugira ngo barusheho kugaragara neza. Ariko icyo nakundiye Imana, burya yo yaturemye ibona yuko uko yaturemye ari kuzima. Ntabwo rero ubundi bufasha wagenda gushyiraho buri gushaka burya no guhinyuza Imana, ariko uko Imana yaremye umuntu burya ni kuzima. Ujye ushimira Imana uko yakugize, uvuga ati Imana ubihimbarizwe. Rero uwo mukobwa ni igitsina gore, ni umukobwa yagezeho abikuraho. Amaze kubikora arambwira ati numvishije icyigisho cyawe, numva kinkozeho mbikuraho. Mwumve rero kwihana impamvu ibyo bintu byamu
icyamuteye uretse gusa ko kwihana birenze n'ibyo bigaragara ni umwuka w'Uwiteka wamaze kureshya umutima we nubwo ubusanzwe yari abifite ariko hari ahantu byamukoze atangira kubona yuko muri we afite ikibazo. None nshuti yanjye ko Imana itwihanganira idashaka ko hagira n'umurimbuka ahubwo ishaka ko twihana, weho ibyawe byaba bimeze bite nshuti yanjye? Ibi ruhande rw'Imana kugira ngo nawe wihane. Iminsi yo kujijwa Imana yirengagize bitewe nuko habonetse kwihana. Iminsi yo kujijwa ni iminsi umuntu yabayeho bwa mbere ari mu byaha, nubwo yaba yarasenze kenshi ariko akaba yarasenze atarigeze ahinduka mu mibereho ye. Iyo nayo ni iminsi yo kujijwa. Niyo mpamvu ubona abantu benshi basenga ariko nta gakiza, nta guhinduka. Icyo gihe bari mu bujiji. Erega baranditse ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Mwumve rero iminsi yo kujijwa Imana yirengagiza umuntu yikannye. None nshuti yanjye weho aho nawe ntabwo waba uri mu minsi yo kujijwa. Igihe rero Uwiteka akweretse ikibazo, hari amagambo nakunze cyane ari mu gitabo cya Yohana igice cya 2 umurongo wa 5. Ni mu bukwe bw'Ikana, igihe abahereza bari bamaze kubura vino mwa buriya bukwe, Yesu yageze arababwira ati, Mariya abwira abahereza ati, icyo ababwira cyose mugikore. Nshuti yanjye nawe icyo Uwiteka akubwira cyose ugikore. Birashoboka yuko waba ufite ahantu umutima wawe ukurya ukwereka yuko ari abantu utishyuye imyenda, ikwereka ibyaha runaka utari wicuza. Umva, egera Uwiteka abashe kubigukiza. Nicyo rero turi kumva Shimeyi yabashije gutukwa Dawidi. Twebwe ntabwo dutuka runaka uretse gusa yuko harimo n'abagitukana, ahubwo inyifato yose ugira mbi imbere y'Imana ubuyituka. Nicyo rero turi kumva uyu mugabo witwa Shimeyi uburyo yatutse Dawidi. Ntiyanamutuka gake, akomeza kumusanganira amutuka, ariko Dawidi ntiyagira ikintu amutwara. Ibyo rero mbabazi Dawidi yamugiriye nubwo yari afite ubushobozi. Ni nazo mbabazi Imana itugirira. Imana ishaka kugira ngo twihane. Amaherezo byagenze bite? Reka dukomeze twumve iby'uwo mugabo witwa Shimeyi. Turi kwiga ngo urupfu rubabaje rwa Shimeyi. Mw'icyo gitabo cya 2 cya Samweli igice ni cya 19 umurongo wa 17. Ahantu handitse ati, Shimeyi aza kwitwara ku mwami. Reka twumve amaherezo uko byagenze. Haranditse hati, Shimeyi nawe mwene Gera w'Umubenyamini w'i Bahurimu arihuta amanukana n'Abayuda gusanganira umwami Dawidi. Kandi yari kumwe n'Ababenyamini 1,000 na Siba umugaragu w'imbata wa Sawuli n'abahungu be 13 n'abagaragu be 20 bari kumwe nawe. Bambuka Yorodani umwami abitegeye. Ubwato bwajyaga bucuragana bwambuka ngo bwambutse abo mu rugo rw'umwami no kumukorera ibyo ashaka. Ibyo nicyo kintu twumvishe asanga umwami. Icyo gihe Dawidi Abusalomu yari yarapfuye yongeye gusubira ku ngoma. Icyahise gikurikira, uyu mugabo ngo yongeye kuza asanga Dawidi. Umwami amaze kwambuka Yorodani, Shimeyi mwene Gera yikubita hasi imbere ye, abwira umwami ati, mwami nyagasani, we kumbaraho gukiranirwa kandi we kwibuka iby'umugaragu wawe nakoranye ubugome umunsi waviriye Yerusalemu, ngo bikubabaze mu mutima, kuko umugaragu wawe nzi ko nacumuye. Nicyo gitumye ubu mbaye uwibanze mu muryango wa Yosefu wose, nkamanurwa no kugusanganira umwami databuja. Icyahise gikurikira, yasanze Dawidi amusaba imbabazi, aratura nk'uko tubibonye, amwibutsa amateka y'ibyo yakoze, aravuga ati, we gukomeza kumbaraho iki gicumuro. Mbega ikintu! Ibi byabaye k'uyu muntu ni nabyo byongeye kuba ku mwana w'ikirara, akurikije igihugu yari arimo. Ngo yari mu gihugu cya kure. Burya kure uyu ya mwana yari ari ntabwo hari muri Amerika, ahubwo kure uriya mwana yari ari hari mu byaha.
kuko hafi y'Imana ni mu gukiranuka. Hari indirimbo tugira ngo ahari uburuhukiro ni hafi y'Imana, aho icyaha kitarangwa ni hafi y'Imana. Rero uriya mwana kuvuga ngo yagiye kure y'Imana, yagiye mu byaha. Uriya mwana w'ikirara akimara kubona aho ari, akimara kubona uburyo yangiritse, kuko ngo yasigaye asangira n'ingurube, kandi ingurube mu Bisirayeli byari bizira, ibyo byari ibyaha yarasigaye abamo. None ngo muri icyo gihugu ngo hari umutware, uwo mutware nyiri icyo gihugu cya kure ni Satani, ngo yaramukoreshaga cyane. Undi mwana agera aho yisubiramo, areba uburyo yangiritse, aravuga ati ngomba kujya kwa data. Igihe hageraga ise yaramurebye aramumenya. Uko kuza rero akatura, kuko nuriya mwana yaratuye, yageze ababwira se ati nagucumuyeho, nakoze ibyaha byangwa n'amaso yawe, inji imbere yawe, nushaka kugira umugaragu. Ariko byarangiye ise amugiriye neza. Ukuriya mwana yakiriwe, ni nako turi kubona n'uyu muntu witwa Shimeyi, nawe asanze Dawidi aramusaba imbabazi, aravuga ati we gukomeza, naraguhemukiye, nagututse kenshi. Ibyo byose arabimwaturira. Reka twumve icyo Dawidi yamukoreye. Haranditse hati ku murongo wa 22, ariko Abishayi mwene Seruya aravuga ati mbese harya Shimeyi ntari bwicwe azize ko yavumye uwo Uwiteka yimikishije amavuta? Haboneka uyu witwa Abishayi aravuga ati ariko uyu ubwo ntabwo ari bwicwe. Dawidi aravuga ati ariko yemwe bene Seruya, ndapfa iki namwe gitumye mumbera abanzi uyu munsi? Mbese hari uwo kwicwa muri Isirayeli uyu munsi? Ubuse sinamenye ko mbaye umwami wa Isirayeli? Umwami ahera ko abwira Shimeyi ati nturi bupfe, aramuhira. Mbega ibintu bikomeye. Nubwo yageze imbere ya Dawidi, icyari cyumukwiriye byari ugupfa bitewe n'ibicumuro yari yaragize, ariko ageze imbere ya Dawidi aramubwira ati yewe ntabwo uri bupfe, ahubwo ngo genda ngurahiriwe, kandi mu bahirwa ntabufite agakiza mu mitima yabo. Mwumve rero ibi bintu byabaye. Aramubwira ati ntabwo ugipfuye kuba ugeze imbere ya Dawidi. Ibi bintu byabaye nimusoma no mu gitabo cy'ubutumwa bwiza, yaba muri Matayo muzabisoma henshi, ariko ni muri Yohani igice cya 8, uriya muntu bafasha asambana akimara kugera kwa Yesu. Ibyari bimukwiye burya byari urupfu. Bitewe n'iki? Bitewe n'ubusambanyi yagize. Yari yarakoze ibyaha byinshi nawe ubwe. Igihe Yesu yavugaga ati utarakoze icyaha namutera ibuye, icyo yari ategereje byari urupfu, kandi urwo rupfu rwari rumukwiriye bitewe n'uko, mwumve ibi bintu, bitewe n'uko yakoze ibyaha. Ariko icyahise kibaho, yegereye Yesu. Wageze kwa Yesu rero ntabwo apfa, ahubwo abona ubugingo buhoraho. Na Yesu nawe yageze aramubwira ati ntabwo ugiciriweho iteka. Amubwira icya kabiri kivuga giti genda ntuzongere gukora icyaha. Mwumve rero izi mbabazi Dawidi yamugiriye zihura neza n'imbabazi Imana igirira umunyabyaha ushaka agakiza. Nubwo waba warakosheje Imana isoni, ushobora kuba warabaye indaya kenshi, umuntu akaba ari indaya yaba no mu busambanyi busanzwe, icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni ugufata iby'Imana ukabihuza n'iby'isi, ibyo nabyo ni uburaya. Niyo mpamvu Yesu yavuze ati ibyaha bivanze no guterana kwera bikurweho, kuko ibyo ubwabyo bibara mu buraya. Niyo mpamvu mu byahishuwe handitse hati ngo n'abasambanyi ntibazarijyamo. Iyo bavuga ubusambanyi mu byahishuwe, aba ari ugufata impu zombi. Ntiwerure ngo ube umuntu w'Imana by'ukuri, ariko ugashaka no kugira icyo uvanga iby'Imana wenda n'utwaha duto duto. Nshuti yanjye, ijuru rikomeze ribane nawe, rikumvishe ibirenze ibyo turi kuvugira hano, kugira ngo Imana ibashe kugusura. Mwumve aya magambo tugiye gusoma n'iki gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Uyu mwanditsi w'iki gitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, wenda turasoma kuri paji ya 267, ahanditse hati ubu ngubu mu gihe umutambyi mukuru wacu ukomeye ari kuduhongerera, twakagombye gushaka guhinduka abantu bashyitse muri Kristo. Umukiza wacu ntiyashoboraga kuba yaha urwaho imbaraga y'igishuko, haba no mu ntekerezo. Haba no mu ntekerezo, Kristo ntabwo yashoboraga kwemera yuko icyaha kiba mu mibereho ye. Icyifuzo kibi runaka
shyeshyengwa maze ibishuko bye bikarushaho kugira imbaraga ku bwacyo. Ariko Kristo ubwe yivuzeho ati umutware w'ab'isi araje kandi ntacyo amfiteho. Satani ntacyo yashoboraga kubona mu mwana w'Imana cyashoboraga kumubashisha kubona intsinzi. Yesu yari yaritondeye amategeko ya se kandi muri we nta cyaha cyarimo. Satani yashoboraga kuririraho ngo atsinde. Uku niko abazaba bagomba guhagarara mu gihe cy'akaga bagomba gusangwa bameze. Nk'uko Kirisitu, Satani nta kintu na kimwe yashoboraga kumubonaho kibi, yaba no mu ntekerezo. Hano baratubwiye bati ni nako n'abazasangwa Yesu agiye kuza bagomba kuba bameze. None nshuti yanjye, ibyawe byaba bimeze bite? Aho nta byaha waba ugifite ugihishe mu mibereho yawe kandi ukaba ugishaka kujya mu ijuru? Mwari muzi yuko nta muntu ushaka kurimbuka uriho? Abantu bose bashaka kujya mu ijuru, ariko ikibazo wenda nawe ukeneye gutekereza ko abantu bose bashaka kujya mu ijuru, ubona ijuru rizajyamo na bose kandi abantu badashaka kwihana. Uzi ko abantu bashaka kujya mu ijuru n'ibyaha? Biramutse bibaye bityo na Satani yarijyamo, kuko niwe mutware w'abanyabyaha, rero nawe yarijyamo. Impamvu Satani yarivuyemo nuko yagaragaweho gukiranirwa. Igihe rero nawe uri bubonekeho gukiranirwa, nta juru uri bubone keretse Imana yonyine ibasha gukiza abantu ibyaha, nayo ibashije kubigukiza. Nicyo rero turi kumva ngo abantu nk'uko Kirisitu yagaragaye nta gicumuro, yaba no mu ntekerezo. Satani ashaka ahantu yahera akahabura, ngo ni nako azabona n'abantu bazaba baje mw'iyi minsi iheruka, niko bazasangwa bameze. Niyo mpamvu aya magambo ni meza kandi buri muntu wese akeneye kuyitaho akayatekerezaho cyane kugira ngo atunge umutima w'ubwenge, nk'uko twabirebaga n'iki gitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Uyu mwanditsi w'iki gitabo yaje gukomeza avuga ati kuri paje ya 263 ngo abakiranutsi nta byaha byahishwe bazaba bafite bigomba guhishurwa. Haranditse hati ni ingingo ya 957 ngo mu gihe cy'umubabaro iyo ubwoko bw'Imana buba bugifite ibyaha biticujijwe bagomba guhishurirwa, mu gihe bazaba bababazwa bikomeye n'ubwoba n'agahinda gasaze bari gutsindwa. Ubwihebe bwari guhindura ubusa kwizera kwabo kandi ntibari gushobora kwinginga Imana ngo barokorwe. Ariko mu gihe biyumvisha byimbitse kudashyika kwabo, nta mafuti bagifite yo guhishurwa, ibyaha byabo byamaze kunyuzwa mu rubanza kandi byarahanaguwe, kandi ntibashobora kubyibuka ukundi. Ubwoko bw'Imana buzaba buzirikana amafuti yabwo mu buryo bwimbitse kandi ntibwongera gusuzuma imibereho yabo, ibyiringiro byabo bizabavamo. Reka tube tugarukiye hano. Icyo turi kubona, abantu bazaba bagifite ibyaha biticujijwe bizarangira ibyabo batsinzwe. Niyo mpamvu uyu mugabo witwa Shimeyi akimara kubona amafuti yagize imbere ya Dawidi, yaramusanze, amusaba imbabazi. Amaze kumusaba imbabazi, byarangiye Dawidi amubabarira, amubwira ati ntabwo giciriweho iteka, ndagushyiriye. Uwo mugabo abaho noneho yizeye yuko we na Dawidi amakimbirane yari kuzaba avuyeho. Uko rero ni nako bigomba kugenda imbere y'umuntu. Agomba kuba iruhande rw'Imana akaturira Yesu ibyaha ibyo yumva yarakoze, kandi n'umwuka wera arahari kugira ngo twibutse n'ibyo twakoze, kugira ngo Uwiteka ababarire umuntu. Namara kubabarira umuntu agire amahoro by'ukuri, nk'uko tubibona mu Baroma ngo ubwo twatsindishirijwe n'ubuntu dufite amahoro ku Mana. Nshuti yanjye, egera Uwiteka kugira ngo ibyakorewe abandi nawe bibashe kugukorerwa. Iki kintu rero cyabaye ni ikintu gikomeye kandi Imana ishaka gukorera buri muntu wese uri ku isi. Reka dukomeze twumve, turi kwiga icyigisho kivuga ngo urupfu rubabaje rwa Shimeyi. Nubwo byagenze bitya, ese amaherezo ya Shimeyi yabaye ayahe? Aha niko hantu ndi kugira ngo ahari tuze gutinda, buri muntu wese abashe kumenya ibike neza, amenye amaherezo y'uyu mugabo witwa Shimeyi. Mu gitabo cy'Abami igice ni cya 2 umurongo wa 36 tubonye yuko ababariwe ngo Salomo ahora Shimeyi. Tugiye kumva ikintu cyabaye.
haranditse hati bukeye umwami atumira Shimeyi. Uwo ni Salomo umwana wa Dawidi icyo gihe uwitwa Dawidi yari yaratanze. Bukeye umwami atumira Shimeyi aramubwira ati wiyubakire inzu i Yerusalemu uyigumemo ntuzayivemo ngo ugire ahandi ujya. Icyo ni ikintu Salomo yabashije kubwira uyu mugabo witwa Shimeyi ngo yiyubakire inzu i Yerusalemu uyigumemo ntuzayivemo ngo ugire ahandi ujya. Reka ahantu tuhatekereza. N'ubundi ijambo Yerusalemu bisobanura umurwa ariko w'amahoro. Niyo mpamvu uyu muntu wari umaze kugirirwa ubuntu n'umwami Dawidi, Salomo yamubwiye ati none ugomba kuba muri uyu murwa. Abantu bagomba kumenya yuko uyu murwa yari agiye kubamo utandukanye wenda n'amadini abantu babamo, kuko abenshi bashobora kuyabamo ariko banakora ibyaha amaherezo bakazayarimbukiramo. Ibyo byo abantu bagomba kubimenya. Ahubwo umurwa muzima Imana ishaka kudushyiramo uwugezemo abaruhutse ni muri Kristo. Nk'uko umuntu mu gihe cya Nowa wabashije kugira mu nkuge yabashije kurokoka, yewe nk'uko i Yerusalemu abantu babashije kuhava nabo barokotse mu gihe bari bagiye kurimbuka berekeza ku musozi, ni nako nunagiye muri Kristo nawe amaherezo abarokotse. Niyo mpamvu rero iyi Yerusalemu abantu bagomba kubamo bagahabwa amahoro by'ukuri ni muri Kristo. Aho rero niko Salomo yamubwiye ati wiyubakire inzu. Ariko aho hano muri Yerusalemu we byari bigaragara, ariko nk'uko turi kubibona ibyanditswe byera ngo byahumetswe n'Imana bigira umumaro icyambere wo kwigisha umuntu bikamwemeza ibyaha bye. Ibi bintu byize nk'amateka nta kintu byakumarira. Ikindi cya kabiri ngo biragomba no gutunganya umuntu, ngo bikamuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukuriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Niyo mpamvu rero iki gitekerezo cya Shimeyi ubabariwe, Salomo aramubwira ati ugomba kuguma muri Yerusalemu nshuti yanjye. Niba wumva hari icyo Uwiteka yagukoreye, icyo batubwiye guma muri Yerusalemu, guma muri Kristo. Hari indirimbo abantu baririmba ngo niba uri muri Yesu neza ngo ugumemo. Niyo mpamvu rero uyu nawe ikintu yagombaga gukora ni ukuguma muri Yerusalemu. Ariko Salomo niryo ryari itangaza muhaye. Tugiye kumva urupfu yapfuye rubabaje. Aha ni ahantu hakomeye buri muntu wese akeneye kumenya by'ukuri. Niyo mpamvu abantu benshi hari igihe bakira agakiza ariko bikarangira ibyabo babaye abarangazi. Bamara kurangara abambuzi bakaza bakabanyaga iby'agakiza bikagera ko bikavamo, maze umuntu agasigara ari hanyuma akurikije uko yari ari. Mu gitabo cy'umugenzi niyo mpamvu muzasoma iby'umugabo wabaga mu kazitiro ngo yumvaga ari umukristo, ngo yewe n'abandi niko babibumubonagaho, ariko yabayeho adafite ikiringiro na gike. Hageraho bageraho baramubaza ariko uwo mwami ntabwo agira amahoro, ntabwo yakongera kukubabarira. Aravuga ati namwibambiye ubwa kabiri. Bitewe n'iki? Ati Imana yabanjije kumusiga ntabwo ariho yakomeje kuba. Nshuti yanjye, aho weho ugukura kwawe mu by'agakiza waba uri kuzamuka cyangwa nitwo wari ufite natwe uri kumanuka. Ibi rero hari ibintu byinshi bishobora gutuma iby'agakiza biva mu muntu. Niyo mpamvu turi kureba uyu muntu witwa Shimeyi uwakijijwe. Salomo aramubwira ati weho wigumire muri Yerusalemu. Tugiye kureba urupfu yapfuye rubabaje cyane. Ndi gutinya yuko abantu benshi bashobora kuzarupfa kandi barigeze kuba abantu b'Imana. Mbega ibintu bibabaje. Reka dukomeze twumve ibi bintu. Haranditse hati umunsi wavuyeyo ukambuka akagezi Kidironi uzamenye neza ko utazabura gupfa, amaraso yawe azabe ari wowe abaho. Ayo niyo magambo Salomo yabashije kumubwira, amubwira ati rero igihe uzambuka umugezi ukava muri Yerusalemu ukajya hirya uzamenye yuko uzapfa. Icyo nicyo kintu Salomo yarabwiye uyu muntu witwa Shimeyi. Aya magambo Salomo yamubwiye ni nayo magambo Imana ibwira umuntu uwakiriye agakiza. Tuzirikane umuntu wabaga ugeze mu mudugudu w'ubuhungiro, kuko uriya mudugudu w'ubuhungiro muzasoma mu gitabo cya Yosuwa, muzabisoma, ariko no mu gutegeka kwa kabiri aho hose hari imidugudu y'ubuhungiro. Baranditse ngo yari ahantu henshi mu gihugu. Barandika bati ngo kuva hamwe ugera ahandi, ngo mu bitabo by'amateka cyane nk'abakurambere n'abahanuzi banditse yuko kugira uve hamwe ugera ahandi ngo byasabaga hafi igice cy'isaha cy'umunsi. Ngo abantu bose bari bafite amahirwe
amahirwe angana ngo igihe umuntu yicaga umuntu atabigambiriye ngo aho hari ibyapa byanditseho ngo ubuhungiro, inzira igana mu buhungiro ngo yari iharuye, nta muntu wagombaga kuvuga ngo ntabwo ahazi. Niyo mpamvu rero uwabaga wakoze icyo cyaha igihe yamaraga kubimenya ngo yahitaga yihuta. Igihe yabaga ashidikanyije byarangiraga umuhozi abashije kumutsinda atageze ku mudugudu w'ubuhungiro. Igihe rero yabaga akoze iryo shyano ngo yarirukankaga, abandi bashoboraga kumwirukankaho nawe akirukanka. Igihe yabaga ageze mu mudugudu w'ubuhungiro byarangiraga agize umunezero ukomeye cyane, bitewe n'uko aho yari ageze hari uburuhukiro. Iryo rero ngo yagombaga kuhava igihe umutambyi uri ku ngoma igihe azapfira. Uriya mutambyi ashushanya Kirisitu, natwe tugomba kuba mu gakiza kugeza igihe Kirisitu azazira. Mwumve rero ikintu cyaje kubaho. None nshuti yanjye, ese weho nawe waba warageze mu buhungiro bw'Imana ukaba waracitse Satani ukahagera? Niba rero warageze muri uwo mudugudu w'ubuhungiro, irinde kugira ngo utawuvamo, kuko kuwuvamo kwawe ni rwo rupfu rwawe. Ibyo rero nicyo kintu Shimeyi yari abwiwe kuba muri uwo mudugudu w'ubuhungiro. Uwo mudugudu w'ubuhungiro ushushanya Yesu Kirisitu, kuko niwo buhungiro bw'abanyabyaha. Kandi na Yesu ubwe yageze abwira abantu basengaga ngo nibwo nzaberurira nti nimumve imbere mwankozi z'ibibi. Ayo yose ni amasomo yerekana yuko gusenga ubwabyo mu matorero ubwabyo bidahagije kugira ngo abantu bibakize. Nicyo rero twari turi kumva uwageze muri ubwo buhungiro yagombaga kubugumamo, ngo ariko hari igihe yashoboraga kugusohokamo bitewe n'ibintu byinshi. Umuhozi yashoboraga kuza akongera akamushyitana. Niyo mpamvu rero Salomo avuze ati nuzarenga muri uyu mudugudu witwa Yerusalemu bizarangira upfuye, kandi amaraso ari weho ubwawe azabarizwa. Mwumve ibintu bitangaje. Ese uyu mugabo witwa Shimeyi byarangiye amubwiye ate? Haranditse hati ku murongo wa 38 w'igitabo cya mbere cy'Abami, Shimeyi asubiza umwami ati ibyo umbwiye ni byiza, uko uvuze umwami nyagasani niko umugaragu wawe nzabigenza. Nuko Shimeyi aba i Yerusalemu ahamara iminsi myinshi. Aravuga ati umva, niba ari ibyo ngiye kuzahaguma. Yahamaze ngo imyaka myinshi ari Yerusalemu. Ibi bintu ni ibintu byiza cyane. Yagombaga gukomeza akahaba, yanapfa ariko agapfira muri ubwo buruhukiro. Niyo mpamvu mu byahishuwe banditse hati hahirwa abapfa bapfira mu mwami, ni abafite agakiza amaherezo bagapfa. Ereka bene ubwo nubwo ku munsi w'amateka Yesu azamuzura, nk'uko na Yesu Kirisitu ataheze mu gituro nabo ntibazahera mu gituro, bizarangira bazutse babane na Yesu by'iteka ryose. Aho hantu niho nkwifuriza, niko buri muntu wese yaba nanjye ubwanjye twese dukeneye gusengera kugira ngo twese tubashe kuhabana. Icyo rero nicyo kintu uyu muntu yagombaga gukora, ni ukwibera muri ubu buruhukiro, agakomeza kwibera muri uyu mudugudu witwa Yerusalemu. Niyo mpamvu nshuti yanjye, weho ukurikiye iki cyigisho ukeneye kwibaza, ese bwa mbere naba narihannye ibicumuro byanjye nakoze? Ese aho naba narabyihannye? None se nasanze Kirisitu arambabarira? Hari indirimbo tugira ni ya 312 niko banditse bati ngo ese wahereye ryari usenga? Ngo none se wumvishije utuye umutwaro? Ngo none se wumvishije muri weho uruhutse iyo miruho? Iyo ndirimbo muzaririmba, mukunda no kuziririmba kenshi. Hari n'indi ivuga ati ngo hari ubwo wasanze Yesu ngukire, ngo none se uhagijwe amaraso ye ngo wizeye. Iyo ndirimbo nayo ni nziza cyane, imbabazi ze. Mwumve rero nshuti yanjye, niba ukumva ufite urujijo, egera Uwiteka aracyari ku ntebe y'imbabazi. Reka nkubwire, wari uzi yuko abantu benshi bazashaka kwegera intebe y'imbabazi Yesu Kirisitu yarayivuyeho, ariko bazashaka agakiza cy'Imana. Mbega ibintu bitangaje. Hari igihe abantu iyo amahirwe babonye batayakoresheje bagera bavuga bati iyo mbimenya. Mureke mbabwire, iyo mbimenya burya iryo jambo ubwaryo ntacyo ritwaye, ariko nuko riza byarangiye. Mbega ibintu bibabaje. Nshuti yanjye, egera Uwiteka. Reka dukomeze twumve aya magambo uburyo byaje kugenda. Ngo hashize imyaka 3 abagaragu babiri ba Shimeyi baracika, bajya kwa Kishi mwene Maka umwami w'Igati. Bukeye babwira Shimeyi bati abagaragu bawe bari Igati. Shimeyi arahaguruka ashyira amatandiko ku ndogobe ye ajya Igati kwa Kishi.
gushaka abagaragu be. Nuko Shimeyi aragenda abakura i Gati. Hanyuma Salomo abwirwa ko Shimeyi yavuye i Yerusalemu akajya i Gati akagaruka. Umwami atumira Shimeyi aramubwira ati, harya sinakurahije Uwiteka, ndakwihanangiriza rwose nti umenye neza ko umunsi wavuye ukagira aho ugana hose utazabura gupfa. Ukansubiza nti ibyo uvuze ni byiza, ndabyumvise. None se niki cyakubujije kwirinda indahiro y'Uwiteka n'itegeko nagutegetse? Umwami arongera abwira Shimeyi ati, mbese aho uribuka ubugome bwawe bwose umutima wawe wakwemeje ubwo wagomeye umukambwe wanjye Dawidi? Nicyo kiri butume Uwiteka aguhora ubugome bwawe. Ariko umwami Salomo we azahabwa umugisha, kandi ingoma ya Dawidi izakomezwa imbere y'Uwiteka iminsi yose. Mwumve aya magambo uburyo akomeye. Byaje kurangira uyu Shimeyi apfuye nkuko tubibonye, maze umwami ategeka Benaya mwene Yehoyada kumwica. Nawe arasohoka aramusumira amutsindaho, nuko ubwami bukomezwa mu maboko ya Salomo. Ya ndahiro bagiranye yuko atagomba kuva i Yerusalemu yageze ayirengaho. Ariko reka nkubwire yuko yari amaze imyaka 3 muri Yerusalemu atahava. None nshuti yanjye, niba wumva ari icyo Uwiteka yagukoreye mu mutima wawe, umaze imyaka ingahe womatanye n'Imana? Ibyo nabyo bitekereze, cyangwa nta n'icyumweru wigeze ufata. Komatana n'Imana naho umutima ubarizwa, wumva iby'agakiza muri weho. Umaze imyaka ingahe? Uyu we yamaze imyaka 3 bigeraho biramurambira arahava. Ushobora kuvuga ati imyaka 3 uyu muntu yari mikeya. Wewe ubona base wari wanafata n'icyumweru ushyikirana n'Imana, cyangwa nacyo ntacyo. None se niba nacyo udagifite, uri kubona amaherezo yawe ushobora kubaho utagiye gupfa nkuko uyu muntu yapfuye. Uyu bamwitaga Shimeyi. Turi kwiga icyigisho kivuga ngo urupfu rubabaje rwa Shimeyi. Ntabwo Salomo yagombaga kugira icyana mukoraho agumye mu mudugudu w'ubuhungiro cyangwa se Yerusalemu, ahubwo bitewe n'ikibazo cye cy'uyu mugabo witwa Shimeyi, ngo yagezeho abagaragu be baramucika bajya i Gati, nawe ngo arabakurikira ngo abagarure. Iki rero ni ikintu gikomeye buri muntu wese akeneye gutekereza kugira ngo Imana igire ikimukorera. Nshuti yanjye, ijuru rikomeze ribane nawe. Turi gukomeza kureba urupfu rubabaje rwa Shimeyi. Shimeyi byaje kurangira apfuye kandi yageze muri Yerusalemu. Ni nawo mugabane munini w'abantu abenshi bashobora kuzava mu bugingo buhoraho kandi barigeze kuba abantu b'Imana. Mbega ibintu bibabaje. Reka dusome amagambo ari mu gitabo cya Ezekiyeli. Mwumve ibyo Ezekiyeli yabashije kuvuga. Ezekiyeli igice ni cya Ezekiyeli igice cya 34 handitse amagambo akomeye cyane. Aha 33 avuga umurimo w'umurinzi wo kuburira abantu. Uyu murimo w'umurinzi agomba kuburira abantu mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere uyu murinzi agomba kuburiramo abantu, aranditse ku murongo wa 3. Nabona inkota ije iteye igihugu akavuza imanda ngo aburire abantu, maze uzumva ijwi ry'imanda wese ntiyite ku mbuzi. Inkota yaza ikamurimbura amaraso ye, aba ari we abazwa. Hano k'uyu murongo haranditse wa 7. Nuko rero umwana w'umuntu nabushyiriyeho kuba umurinzi w'umuryango wa Isirayeli. Nuko wumve ijwi riva mu kanwa kanjye ubanihanangirize. Nimbwira umunyabyaha ni wa munyabyaha we, gupfa kuzapfa. Maze nawe ntugire icyo uvuga cyo kuburira umunyabyaha ngo ave mu nzira ye. Uwo munyabyaha azapfa azize ibicumuro bye, ariko amaraso ye niweho nzayabaza. Ariko nuburira umunyabyaha ngo ahindukire ave mu nzira ye, nadashyindukirira ngo ave mu nzira ye, azapfa azize ibyaha bye, ariko weho uzabukishije ubugingo bwawe. Hari inshingano ya mbere y'umurinzi, agomba kuburira abantu. Nshuti yanjye, wumve akamaro k'umurinzi. Agomba kuburira abanyabyaha kugira ngo bave mu nzira y'ubunyacyaha bakira agakiza. Iyo ni inshingano ya mbere y'umurinzi. Abafite ibishinja by'ibyaha kugira ngo babashe kumenya inzira y'agakiza, babashe kumenya Yesu Kristo watambwe ubasha gukiza imitima y'abantu maze imitima igahinduka mishya. Uwo ni inshingano ya mbere y'umurinzi.
indi nshingano ya kabiri y'umurinzi nk'uko tugiye kubibona ku murongo wa 12, nuko rero umwana w'umuntu ubwira ubwoko bwawe uti gukiranuka k'umukiranutsi ntabwo kuzamurokora ku munsi w'igicumuro cye, nabyo ibyaha by'umunyabyaha ntibizamwicisha umunsi azahindukira akava mu byaha bye, nyamara ukiranuka ntabwo azabasha kubeshwaho nako ku munsi azacumura. Igihe uyu mukiranutsi yacumuye akirata imbaraga ze za mbere ariko agacumura, bya bindi byose yakoze ibyo bizaba bibi. Niyo mpamvu uyu muntu twabonye witwa Shimeyi wakijijwe, wabwiwe gukomeza kuba muri Yerusalemu nubwo yibaye imyaka 3 kuvamo umunsi umwe ubwabyo byari bikwiriye kugira ngo bimwicishe. None inshuti yanjye cyawe bimeze bite? None se nawe wafashe basi imyaka 3 uyimara mu gakiza cyangwa nta n'umunsi umwe? None se ubwo muri weho uri kumva ibyawe bimeze bite? Inshuti yanjye, iki cyari igihe dukeneye gutekereza, buri muntu wese agatekereza neza. Turi kureba uburyo Shimeyi yapfuye urupfu rubabaje, buri muntu wese arushaho kubitekereza. Hano haranditse hati ngo nimbwira umukiranutsi ngo kubaho uzabaho, akiringira gukiranuka kwe kandi agakora ibibi, mu byo gukiranuka kwe nta na kimwe kizibukwa, ahubwo azapfa azize ibibi bye yakoze. Nubwo yakora ngo maze akiringira gukiranuka kwe, amaherezo ibye bizaba bibi. Icyo nifuza nshuti yanjye nawe nkeneye kugira ngo uwifuze ni ukugira ngo ube iruhande rw'Imana. Niba hari ikijuru ryakoze, komeza wegere Imana, kandi Imana yiteguye kukurenzereza n'ibyo bindi ukaba umuntu ushyitse ufite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Uru rupfu rero rwa Shimeyi yagombaga kumucika igihe yagombaga gukomeza kuba mu buruhukiro. Niyo mpamvu yagombaga nayo kuvuga nka Pawulo, ari nayo rya jambo nawe ukeneye kuvuga ngo narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbika ikamba ritangirika. Ayo ni amagambo Pawulo yabashije kuvuga. Hari aho yageze aravuga ati sinjye uriho, ni Kristo uriho muri njye. Ariko byaje kurangira Shimeyi adakomeje muri urwo rugendo, ahubwo amaherezo ngo arenga umudugudu witwa umurwa wa Yerusalemu ngo ajya hirya. Birangira Salomo amubwira ati hari amasezerano twasezeranye yuko utazava muri Yerusalemu. None se ntabwo wibuka ibibi byose wakoze? None se umaze kuza Yerusalemu wongeye kuhava? Birangira apfuye. Nshuti yanjye, ibyawe byaba bimeze bite? Reka buri muntu wese arushaho kubitekereza. Niba ukumva muri weho ufite aho bitameze neza, egera ijuru ribashe kugira icyo rigukorera. Reka twumve undi muntu nawe ibye byabaye bibi kandi yari yagize amahirwe yo kugera ahazima, ariko ibye biba bibi. Uyu mugabo bamwita Abuneri, uboneka mu gitabo cya 2 cya Samweli, igice ni icya 4 nge niko ndi busome. Nubwo uyu mugabo witwa Abuneri yabanjije gukora kwa Sawuli, murabizi uburyo Dawidi yabashije igihe bashakaga kumwica agafata inkota akanabwira Abuneri n'urwango yanze Dawidi. Ibyo byose byari ibintu bikomeye cyane. None ko uyu witwa Abuneri yari yaranakoze n'ikindi cyo kwica mwene nyina witwa Yowabu witwaga Asaheli. Ibyo byose kandi Yowabu yari umugaba w'ingabo wo kwa Dawidi, byatumye Yowabu na Abuneri bangana ku rwego rukomeye. Ariko igihe kiragera Abuneri asanga Dawidi. Amaze gusanga Dawidi yicujije byose, birangira Dawidi amwakiriye, ariko Yowabu ntiyabyishimiye. Igihe uko byaje kugenda ntabwo ayo mateka yose ndibuyavuge, byaje kurangira Abuneri ageze mu mudugudu w'ubuhungiro, kandi tuzirikane wa mudugudu w'ubuhungiro abantu bakeneye kujyamo. Akimara kuwugeramo nta muntu wagombaga kumwica ngo bishoboke. Icyo Yowabu yabashije kumukorera, washakaga kumuhiga nk'uko kuri wa mugabo wa mbere twarebye witwa Shimeyi, abaja be bamucitse avuye muri Yerusalemu agapfa. Yowabu yabashije gukura Abuneri mu mudugudu w'ubuhungiro. Igihe yaramaze kuhamukura, byaje kurangira ahapfiriye, aramwica. Ariko yaguma mu mudugudu w'ubuhungiro, nta muntu washoboraga kuhamukura. Nshuti yanjye, iruhande rwa Yesu, ibana na Yesu, Imana yiteguye kugira ikintu gukorera. Reka twumve iby'ibi bintu kugira ngo tubashe kubisobanukirwa. Reka twumve amarira Dawidi yabashije kuririra
Abuneri. Ntabwo cyose twabisoma ku murongo wa 31 w'igice cya 4 cy'igitabo cya 2 cya Samweli. Dawidi ahera ko abwira Yowabu n'abari kumwe nawe bose ati nimushishimure imyenda yanyu, mukenyere ibigunira, muririre imbere ya Abuneri. Nuko umwami Dawidi akurikira ikiriba cye, maze Abuneri bamuhamba i Heburoni. Umwami ashyira hejuru umuborogo arira ku gituro cya Abuneri, abantu bose bacika imiborogo. Umwami aburogera Abuneri aravuga ati mbese Abuneri yarakwiriye gupfa nk'igicucu, amaboko yawe ataboshywe kandi ibirenge byawe bitaboheshejwe iminyururu? Nk'uko umuntu ugwa imbere y'abanyabyaha niko uguye. Nuko abantu bongera kumuririra. Wumve uburyo Dawidi yabashije kumuririra. Yageze aravuga ati ariko neza Abuneri apfa nk'igicucu, mbega ibintu bibabaje. Uzi umuntu gupfa nk'igicucu, kuvuga ngo apfe nk'igicucu, icyo yavugaga ni umuntu uvuye mu mudugudu w'ubuhungiro bakamwoshya maze bakamukurayo agapfirayo. Tuzirikana umudugudu w'ubuhungiro Satani ari gukuramo abantu maze akabakuramo, bamara kugenda hirya bagapfa. Niko kuvuga ati apfe nk'igicucu. Noneho ikindi, yari umusirikare, yari umugaba w'ingabo, yari umuntu uzi kurwana, warwanye nyinshi nkuko nawe ushobora kuba wararwanye nyinshi mu by'agakiza. Hano barandika bati ngo amaboko yewe ataboshywe kandi ibirenge bye bitaboheshejwe iminyururu. Neza nta n'umuboshye, apfa atarwanye. Nshuti yanjye, aho nawe ntabwo waba uri gupfa basi uneza utarwanye. Ni izihe ntwaro dukeneye gukoresha? Mu Befeso zirahari, hari intwaro ikomeye cyane banditse ivuga ngo ubundi buryo bwose bwo gusenga, uburyo umuntu akeneye gusenga kugeza igihe Imana igomba kugira icyo ikora. Ariko Abuneri ngo yapfuye nk'igicucu, yewe atanarwanye, akurwa mu mudugudu w'ubuhungiro, baramubigenda bityo. Dawidi abibonye ararira. Ni nayo marira ubu Imana iri kurira abantu bari neza bakijijwe, ariko bikarangira bavuye mu mudugudu, bavuye mu gakiza, ibyabo bikaba bibi. Nshuti yanjye, ijuru rikomeze ribane nawe. Imana yiteguye kugira ikintu gukorera kirenze ibi. Niba utafite agakiza, Yesu nkawe nk'ubuhungiro, niwo mudugudu w'ubuhungiro dukeneye gusanga. Hano bavuze yuko inzira yaganaga mw'uwo mudugudu w'ubuhungiro ngo iteka yahoraga iharuye, nta mabuye yashoboraga kubonekamo, kandi ibyapa byabaga bihari kugira ngo he kuzagira umuntu uvuga ati ibi bintu ntabyo nzi. Nshuti yanjye, kandi baranditse ngo buri hamwe hose ngo abantu bose bari bafite amahirwe angana. Uko umuyobozi wawe w'ikanisa afite amahirwe angana na kuri Yesu, ni nako nawe ubwawe ufite amahirwe angana yo gusanga Yesu. Nshuti yanjye, ijuru rikomeze ribane nawe. Twarebaga umuntu wapfuye ariko apfa nabi witwa Shimeyi, ariko sina Shimeyi gusa, yaba na Abuneri, bitewe nuko bose icyo Imana yari yarababwiye byaje kurangira bibaye bibi. Imana ikomeze ibane nawe. Shaka agakiza kandi ushaka uburyo urokora ubugingo bwawe, nicyo musabira. Nanjye ntiretse mu izina rya Yesu, amina. Tugiye kugera ku musozo w'icyigisho n'isengesho. Nkuko twatangije isengesho, tugomba gusoza n'ibindi maze tugatandukana. Reka dusenge Imana. Turagushimye Yesu, izina ryawe rihimbazwe. Tumaze kumva amagambo yawe, ukomeze uyatwandikemo. Nibyo nsabira bagenzi banjye, ukomeze ubiyumvishe birenze uko twe twabivuga. Nibyo dusabye mu izina rya Yesu, amina.